Niwaramutse Rwanda twongeye tugwa ikazo ahisemo kubana natwe twinjiye mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi aho tugiye kurebera hamwe bijyanye n'ubuhinzi ariko tureba ingaruka zishobora guterwa n'amapfa nyuma y'uko izuba ryinshi ryibasiye cyangwa se ryigaragara mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse imyaka imwe n'imwe ikuma ariko leta y'u Rwanda ntabwo yicaye ngo irebere ko inzara izica abaturage kuko hari uburyo bwabayeho bwo kugira ngo hatangwe ifumbire ya DAP ndetse na UR ifumbire ingana na toni ibihumbi 16 kugira ngo bafashe abaturage ariko bari ku butaka bwahujwe kugira ngo barebere hamwe ko umusaruro ushobora kuzaboneka muri ibi bihe ndetse banafashwa gutera neza kugira ngo ibyo bateye bizabashe kwera muri studio za TV Rwanda ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye ndaza kuva muri studio nge hanze yaho ndetse twumve n'ijwi ry'umuturage muri studio Kamere ibumoso bwanjye ndi kumwe na Dr. Karangwa Patrick akaba ari umuyobozi mukuru wa RAB Dr. Tubayikaze murakoze nanone tukaba turi kumwe na Dr. Ukoze Asi Celeste akaba ari umusesenguzi Tubayikaze Dr. Murakoze muri kino kiganiro cyacu waramutse Rwanda tukaba turi kumwe na Ndahayo Serve akaba ari umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Tubahaye Ikaze namwe murakoze cyane nanone tukaba turi kumwe na Nkuru Nziza Egide akaba ari naribonye mu buhinzi akaba ari umu agronomist senior agronomist Tubahaye Ikaze akaba aturutse muri Horeko Tubahaye Ikaze namwe twifashishije Skype tukaba turi kumwe na Nzirabatinya Modeste akaba ari umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Kirehe Vice Mayor n'abamutwumva mwaramutse kwanga kwimaza kutubwira naboneka kugira ngo tuze kumwakira turaza kwifashisha telefone turaza kwerekeza mu karere ka Nyagatare ndetse tuze no kwerekeza mu karere ka Nyabihu kuko ibice bitandukanye by'igihugu ntago ariko byose byahuye na kino kibazo turaza kurebera hamwe by'umwihariko cyane cyane ibice byahungabanye cyangwa se byibasiwe cyane cyane n'izuba Kamere kuri Dr. Karangwa twaza tukubaze imiterere y'ubuhinzi muri kino gihe mu gihe u Rwanda n'isi byugarijwe n'imindagurikire y'ikirere byagaze gute biteye gute murakoze nibyo hari imindagurikire y'ikirere irimo iragaragara haba mu Rwanda ndetse no mu bihugu byinshi ku isi hari igabanuka ry'imvura muri bino bice bya Afurika kare turimo henshi ndetse ari nkaho mu bihugu hamwe na hamwe muri Afurika nko muri Kenya hari ubona amakuru yaho n'amatungo ho apfa muri ya parike muri Kenya ni ikibazo kigaragara kinuka y'ikirere kandi niko mu kindi gice cy'isi hari aho usanga naho hari imyuzure naho hari naho usanga naho byabaye ikibazo cy'imyuzure ngeze mu gihugu cyacu naho ntabwo hose ariko hari izuba ricanye imvura yabuze hose hari ibice bifite ikibazo cy'imvura nke hari n'ibindi bice nanone bifite ikibazo cy'imvura ndetse hari naho usanga imvura igiye kuba nyinshi ugiye ubwana cyane hafi yegereye ibirunga yegereye isunzu rya Zaire Nil ko baryitaga kera Crete Zaire Nil cyangwa Crete Congo Nil hari aho usanga imvura yo ari nyinshi harimo rero imihindagurikire y'ikirere ariko tuvuze ku byerekeye ibice by'igihugu bya bifite ikibazo cyane by'imvura mu burasirazuba ubona muri Kirehe Ngoma Kayonza ariho na Bugesera yego Bugesera iri muhari afite ikibazo kurusha handi ndetse n'ibice by'amayaga ubona ko ari imvura yabaye nkeya ikongera ikaboneka ibice bya Muhanga na Huye naho hari aho usanga ibice bimwe atari hose hari aho usanga naho habaye ikibazo ariko mu bindi bice byinshi by'igihugu ubona aho bitari ikibazo nubwo nabwo iki kirere ubona imvura y'umuhindo ntabwo ari ingana ku gipimo nk'icyo yari isanzwe igira usanga ko iri munsi yisanzwe iboneka muri ibi bihe ariko ibice byo mu misozi miremire byegereye hejuru wekereza Birunga werekeza Shyamba rya Nyungwe na Crete Congo Nil usangaho imvura ihari ubu ni ukuvuga ngo bino bice tuvuze nibyo bisa nkaho byibasiwe cyane cyangwa nuko ari ibyo mubona ko bishobora kuba ari nk'ikigega cy'igihugu bishobora biramutse bifashijwe bishobora kugira icyo bitabara ku musaruro umusaruro mu bice by'uburasirazuba biterwa n'ibihingwa yuvuze nk'igihingwa cy'ibirayi kiba kiri mu majyaruguru cyane n'ibyo bice by'imisozi miremire yuvuze nk'igihingwa
cy'ibigori akenshi kiba gikwiye kuboneka muri abice by'uburasirazuba ibigori n'ibishyimbo uretse ko mu misozi miremire naho haba ibishyimbo bishingirirwa byinshi iyo uvuze nk'igihingwa cy'imyumbati kiba kiri mu bice by'amajyepfo cyane ariko imyumbati yo n'ubundi igerageza kwihanganira buriya imvura nke ntabwo imyumbati rero wayisanga muri aho ngo hakonja cyane nanone uyisanga hariya hashyuha hanyuma rero ntabwo avuga ngo ahangaha niho umusaruro wari witezwe w'ibihingwa byose biterwa n'igihingwa cyari cyo hari ibihingwa bimwe rero usanga byiganje ahanaha bikabyagira ikibazo ariko nanone muri ya bice by'uburasirazuba niho ibikorwa byinshi byo kuhira nanone buriya biri infrastructure zo kuhira ibyanya byuhirwa yego byiganje muri ibyo bice ibyo byanya byuhirwa rero byo birakomeza n'ubundi kuhirwa ntabwo kuba imvura idahari ibaye nkeya bibuza ko umusaruro uboneka gusa iyo imvura idahari nanone imbaraga energy amafaranga ashyirwa mu kuhira imashini zikenera gukora cyane kurushaho iminsi myinshi imashini zikura amazi nabyo bizamura cost yo gukora yo kugira ngo abahinzi babashe kubona umusaruro kuko icyo gihe haba ubukora batunganiwe n'ikirere ibyo nabyo bifite icyo bivuze ku byerekeye ikiguzi cy'umusaruro muri ibyo bice gusa nyine muri rusange ni ukuvuga ngo ahadafite ikibazo cy'imvura umusaruro n'ubundi ntabwo twiteze ko wagabanuka ahubwo duteze kuzamuka kurushaho kubera ingamba tuza kuvuga tugarukaho banakomeje gutangira z'uko hongerewe ifumbire ndetse abahinzi bagakangurirwa n'izindi ngamba zo kuzamura umusaruro harimo kubagara gukurikirana ko nta burwayi buza mu bihingwa noneho ahari ikibazo cy'imvura ho hakaba icya mbere ahantu hose hashobora kuhirwa haruhirwa leta ikaba yarongereye amafaranga ajya mu kuhira nayo turaza kugenda tubigarukaho mu buryo burambuye ibyo bikorwa birimo gukorwa ahari ikibazo cy'imvura ariko hari amazi haragomba kuhirwa ahatari ikibazo cy'imvura umusaruro ugomba kuzamuka ukarenga usanzwe uboneka kugira ngo bizibe icyuho cy'ahandi hanyuma n'ahashobora guhingwa ibihingwa byera vuba muri biriya bice bifite ikibazo cy'imvura naho bikahahingwa kimwe n'ibyihanganira izuba ni ibyo bintu bitatu bikorwa kuhira ahashobora kuhirwa hose kuzamura umusaruro ahatari ikibazo cy'imvura no guhinga ibihingwa bishobora kwihanganira ikibazo cy'amazi make aho bishoboka hose nibyo ndagira ngo Dr. Ukoze yasadufashe ku bwanyu yo musesenguye mubona ubusanzwe ikoreshwa ry'ifumbire cyangwa se ry'inyongeramusaruro ku bahinzi mu gihugu uno munsi bihagaze gute nk'ubu mu rwanda ikoreshwa ry'ifumbire n'imbuto z'indobanure bihagaze neza cyane cyane kubera iyi gahunda ya nkunganire yagiye ibaho kuko abanyarwanda bamaze kumenya ibyiza byo gukoresha ifumbire kuko iyo bayikoresheje babona umusaruro wiyongereye ugereranyije n'aho itakoreshejwe imbogamizi yakundaga kubaho ni igiciro cyakundaga kuba kiri hejuru ugasanga umuhinzi koko arashaka kuyikoresha ariko agakomwa mu nkokora n'igiciro ariko iyi gahunda leta yashyizeho yo gushyiraho nkunganire byorohereza ba bahinzi koko bamaze kubona ubwiza bw'ifumbire kuba bashobora kuyibona ku giciro kiboroheye bikaba byaratumye nyine ikoreshwa ry'amafumbire mu rwanda ryiyongera bijyanye nanone n'ubwo bukangurambaga bwiyongereye mbere ko wenda nza kugira icyo baza abandi batumiza turi kumwe ndagira ngo ngaruke gatoya kuri Dr. Karangwa ubusanzwe twakoreshaga ifumbire ingana gute mu gihugu utubwire ibyo bice mwibanzeho ubu tugiye kujya kuri ya gahunda guverinoma yajemo yo kugira ngo yunganire abaturage ijana ku ijana ibafasha kubaha ifumbire ubundi twakoreshaga ifumbire ingana gute yaba iya DAP na IRE ibice byabaye affected uno munsi byaba bingana gute kuko turabona ingano y'ifumbire igera kuri toni 1,600 bya DAP na IRE mwahaye abaturage ifumbire mu gihugu ikoreshwa yagiye izamuka ntabwo ari statike ntabwo ari ikintu gihora ari kimwe buriya iba igomba kugenda izamuka buri gihe urebye ikigero tugezeho ubu ngubu ni uko mu mwaka umwe umwaka wose ugize amasezo yose ibihembwe by'ihinga ni ukuvuga ngo umuhindo itumba ndetse n'igihe bita si cyo hagati mu mpeshyi hari ibishanga usanga bigeze kuri toni zigera mu 1,424 kuri aya masazi yose
mungkinan nabi ni jatuh, kau mahu fumbire, fumbire berat waktu fugana mau komersial, muka aini jenzini nata tu ni dapu, ire na NPK, ni mahu fumbire aini jenz. Hanya marero, iji hamge cimne, cuma hendrubga cua, cah aritu kita season A, cah iji zahoh jituaru, nunggu cah zahoh jituaru fumbire ni nata tu ni jalan mahu fumbire mungkin nabi biri. Ariko rero nuko menya ko ingano y'ifumbire ikoreshwa ntabwo ari ikintu gihora ari kimwe nuko nabivuze numva ngo buri mwaka tugenda tuzamura kubera ko kugira ngo umusaruro w'igihugu uzamuke w'ubuhinzi n'ubworozi yego ibintu by'ingenzi bigomba gukorwa buriya bigera nko muri bine icyambere ifumbire ikoreshwa ibigomba kongera ikazamuka yego icya kabiri imbuto nziza zikoreshwa zo zigomba kuzamuka icya gatatu nuko ibijyanye no gufata neza umusaruro nabyo bigomba kwitabwaho kugira ngo utakomeza kononekara ari mu ishuri ukagenda kugeza ubwo bishobotse hatagira uhononekara icya kane rero nuko uko ibijyanye n'iyamamaza buhinzi nuko abahinzi bigishwa nuko bahugurwa nuko bafashwa nuko begerezwa ibikorwa remezo bijyanye haba ibyo byo kuhira haba no kubahugura nabyo biba bigomba gukomeza kwitabwaho bigakora kurushaho ibyo byose Ibi hurije hamwe izo mbaraga izo nkingi ubwo tuvuga ngo umusaruro wazamutse kubera iyo ngiyo byazamutse ifumbire ikaba ifitemo uruhare rukomeye igihe hakoreshejwe ifumbire nkeya ntago biteze ko umusaruro uzamuka kuko uruhare rwayo ni runini muri ibyo muri izo factors ikindi kandi nuko n'ikirere nahuhirwa bigomba kugenda neza buriya iyo mpamvu tuma tuvuga ngo ahagize ikibazo cy'ikirere hashyirwa imbaraga ziruta izagisanzwe nuvuga ngo hahandi hajyaga hashyirwa imifumbire igomba kuzamuka hahandi hadafite ikibazo cy'imvura hagomba kujyamo ifumbire kurushaho izamutse kurushaho niyo mpamvu uvuga uti byageze cyo kuvuga ngo izamurwe gutya kuko tuzi neza yuko uko igihingwa kigaburiwe neza ariko kirushaho gutanga umusaruro kandi nkuko nabivubwiye ikigero cy'ikoresha ry'inyongera musaruro kigomba kugenda kizamuka buriya ntabwo turageza tuvuga ngo ifumbire ni ngiyi yonyine irahagije ingi buriya n'umwaka utaha tuzarenzaho kuko ingamba z'igihugu za guverinoma nuko kugera muri 2024 tuba tugeze kuri kilogarama 75 kuri hegitari ubu turi kuri kilogarama 60 kuri hegitari iyo urebye mu bihugu bya Afurika impuzandengo y'ukoresha ifumbire sub-Saharan Africa ni kuri kilogarama 20 kuri hegitari impuzandengo ya Afurika wenda dr kugira ngo tuzekosha neza umwanya dufite tugiye ku burasirazuba ndetse n'amajyepfo nk'ibice bisa nk'aho byibasuwe cyane cyangwa se byagizweho ingaruka n'ikibazo cy'imihindagurikire y'ibihe ubuso bwagezweho ingaruka cyane cyane bungana gute mwa mufite imibare yabwo kugira ngo tumenye nabo mufasha uko bangana ubuso ntabwo imvura hose ntabwo ihagarara igihe kimwe uvuga ngo n'ubu tuvugane hari muri iki kwezi kwa November ku gushyingo harahari harabuze imvura harimo habona imvura ubu ngubu turabikurikirana harahatangiye hadafite imvura hakaza kuyibona nyuma ubu kugira ngo tuzavuge ngo igice cyose cyagize ikibazo ubu bitagifite n'igaruriro bizasaba ko bigana ku gihe cy'aho season ibirangiye ubona nta garuriro tugeze nko mu Kuboza ariko ubu ngubu ahantu hari harabuze imvura imvura ikayibonetse muri uko gushyirwa kuko biragaragara ko imvura harahimaze kuboneka aho hari imbaraga zirimo zishyirwamo kugira ngo ibihingwa byera vuba bibashe kuhashyirwa kugira ngo hataba ikibazo ariko iyo urebye mu turatore twavuze za Kayonza ntabwo ari igice ari igipande cyose akarere kose kahungabanye akarere ka Bugesera usanga nako bigeze nko kuri 60% hagize izuba ariko hari ahandi hageze nko 40% hadafite ikibazo hajyanye na harahuhirwa muzi biba bishanga byose byuhirwa zuhirwa ariko ibyo tuvuga navyo birahinduka ku munsi ku wundi nk'ubu imvura yaguye ejo haraho yageze itageraga niyaguye nk'imvura yaguye ku cyumweru niyaguye ku wa mbere hari henshi yageze itageraga mbere ku buryo rero tutavuga ngo ubungubu ngo ahangaha byararangiye aha nahamaze guhinduka hatagifite igaruriro nuvuga ngo kugeza ubu none ntago turamenya neza ubuso bwabaye bwagizwe ingaruka kugeza ubungubu ahageze ingaruka turahazi ariko iyo hahindutse iyo tubonye ikirere ntago tureka ngo tuhihorere ngo tuvuge ngo ahangaha turahatayarangiye duhita twenterevona vuba
muko ahashoboka hose kugira icyo duhinga ho gihe niba mu bibari hari cyo muza kuturusha kubijyanye mabitubwira mu kanya icyahingwaga n'ikiraga muri ubwo buso uno munsi na nyuma yuko ino gahunda yije amabwiriza ya ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi yo gutanga ifumbire niba bizashyirwa mu bikorwa nkuko bikwiye icyo bizatanga reka tusimbukire kuri Skype gatoya twakire nzira batinya Modeste akaba ari umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Kirehe waramutse neza Vice Mayor Vasema yawe twumva? Cyigitondo. Yego ndawumva. Yego rakoze natwe turakumva muri studio. Reka tugwikaze turi kumwe n'abatumirwa batandukanye muri studio bavuze ko ibice bitandukanye byagezweho ingaruka harimo nibice by'ibirasirazuba cyane cyane Kirehe muri Kirehe ikibazo cy'imvura yabuze byagize ingaruka kingana gute ku baturage ndetse n'ubuhinzi muri rusange bishobotse baza kutubwira production wise ibyo mwezaga ndetse nibyo mwateganyaga kweza ubu ngubu. Murakoze cyane mu karere ka Kirehe twari dufite ubuso buhuje bungana na hektari 1,356 na 22 tukaba dufite ubuso bungana na hektari 14,240 bwahuye n'izuba ku buryo umusaruro byagaragaraga ko utazaboneka rero byagize ingaruka hari imiryango ingana n'183 twabonaga ko ishobora kuzagira ikibazo cyo kubona ibyo kurya gusa mu byumweru bibiri bishize twabonye imvura mu karere kacu imvura iri kugwa neza tukaba tubona ko hamwe n'ifumbire twahawe ubu turi kuyikoresha ndetse abaturage bacu bafite ubutumwa bw'ishimwe bukomeye barashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko imvura iboneze ariko n'ifumbire igahita iboneka tukaba twizeye ko iki kibazo cyo kutabona ibyo kurya kigiye gukemuka mu karere kacu ubwo rero icyo navugaga nk'uko mwari mumbajije hektari 14 na 240 zahuye n'ikibazo cy'izuba ku buryo imyaka abaturage bari barahinze yumiye mu butaka ariko tukaba turimo gufatanya na RAB tubashakira ibindi bisimbura imyaka bari barahinze ari ugutanga ibishyimbo byera vuba ari ugutanga imigozi y'ibijumba ariko noneho n'ibindi bice bishobora kuhira turi kubafasha kubona iriya fumbire n'ubundi buryo bwo kuhira burimo moteri zuhira ziri gutangwa ku bwinshi abaturage bazihererekanya umurima ku murima ku buryo dutangiye kugenda tugira icyizere ko tuzabona umusaruro nibyo Vice Mayor aza kumena natwe kuri Skype ku banga bw'inyo baza kudufasha badushakire n'abandi bayobozi b'uturere tuze kuba turi kuri kuri telefone akangaruka gato muri studio ndi kumwe na Mayor wa Karere Kamonyi Dr Ndahayo twumvise uko bihagaze mu burasirazuba tugaruka gato mu majyepfo mwebwe ubuso buhuje bungana gute ubwagezweho ingaruka bungana gute uno munsi nkuko bivuzwe mu karere ko mu burasirazuba ka Kirehe natwe mu karere ka Kamonyi twagize ikibazo cy'izuba ryabashije kwangiza imyaka cyane cyane mu gace k'imusozi ubwo rero mu bigaragara mu mirenge yacu cyane cyane mu gace k'Amayaga za Mugina na Nyamiyaga niho hantu bigaragara ko habaye imizuba cyane nubwo no mu yindi mirenge yacu naho byagiye bigeramo muri rusange rero bigaragara ko cyari ikibazo twabonaga ari ikibazo gikomeye mu mirenge yacu itandukanye ariko ingamba zagiye zifatwa kugira ngo duhangane n'iki kibazo ndagira ngo nzanemo gatoya Egide Egide yari byose abaturage barahabwa ifumbire ni byiza ariko gukurikirana uburyo ino fumbire ikoreshwa nabyo ni ikindi kibazo mwebwe nk'abantu babana n'abahinzi umunsi ku wundi mubona ubumenyi bafite ku ikoreshwa ry'iri fumbire buhagaze gute cyangwa barayifata bwo akajya kuyigurisha kandi cyo bayimuhereye ntabashe kugikoresha murakoze cyane ku bijyanye no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa cyangwa se ikoreshwa neza y'ifumbire leta iri gufasha abahinzi mu ibunganira 100% nibyo koko nkahore ko tubana n'abahinzi umunsi ku wundi kandi koko tuba turi mu byanya byatunganyijwe bibasha kuhirwa bisobanuye ko twebwe hari ikigero byibuza cy'uko abahinzi bari basanzwe buhira kugeza ubu iyo fumbire rero bahawe icyo dukangurira abahinzi ni ukuba biruhande mbere na mbere bakayakira yose uko ingana nk'uko dukorana n'amakoperative kugira ngo koko akarere nikaza niyo fumbire
tube turi kumwe n'abahinzi noneho bayakire yose uko ingana ndetse dukangura abahinzi kwitabira umuganda wo kuyikoresha kugira ngo ikoreshwe ku kigero nyacyo kandi koko nayagira ifumbire ijya mu rugo ahubwo ihita ikoreshwa mu mirima ako kanya. Bityo rero dufasha abahinzi kuyikoresha ku kigero nyacyo hari ababa barayishyizemo mbere nk'urugero nka DAP tukarebe se yashyizemo ibiro bingana gute ubarahabwa ibingana gute tugiranyije n'ibyo umurima we waburaga. Bityo rero tugafasha abahinzi kuyikoresha kandi ako kanya indi iri bubikwa izakoreshwa mu gihe runaka nayo ikabikwa neza mu biro bya koperative tugafasha abahinzi mbega umunsi ku wundi igatererwa rimwe turi kumwe nabo kandi tugakurikirana ko bari kuyikoresha neza kugira ngo wa musaruro ugende wiyongera muri rusange. Nibyo reka njye kuri telefone niba abatumirwa turi twari twifuje kuba nabo bariho ariko bambwiye ko bataraboneka ngarutse gatoya muri studio ndagira ngo Dr. Patrick udufashe ku kibazo n'abaje imbere ubundi ubuso twezaga ibingana gute kuri bura buso busa nkaho bwashigishwe turebe ino fumbire nibije ije kuzana ibingana gute icyo gishobora kuba mu kirangana gute kugira ngo turebe ko nta mafashura kuzaba muri ka gace. Surakoze ubundi ubuso bw'igihugu gihinga muri season A muhindo duhinga gitari zigera muri miliyoni imwe n'ibihumbi 475 185 ugereranyije ariko buriya ntabwo ibintu biri statique bivango birahinduka bitewe n'imyumvire y'abaturage akagenda yongera n'ibyahinga ubuso bushobora kongera nubwo budahinduka mu buryo bushobora guhinduka gatatu gatanu ku ijana ntabwo bibaho ko hinduka mu buryo buhambaye cyane rero ibyo kuvuga ngo ahangaha umusaruro uzatuba kuri iki kigero ntabwo nzi kunza kubwira imibare hano ngo uzatuba kuri iki kigero kubera iki icya mbere ni uko aho hari ibice byinshi byari bifite ikibazo cy'imvura tugitangira byaje kubona imvura birahinduka icya kabiri ni uko kubera ingamba zafashwe ari ibyo byajya byuhirwa birimo kuhirwa ari n'ahandi hafite umusaruro hadafite ikibazo cy'imvura hongerewe imbaraga kugira ngo umusaruro uzamuke ntabwo muri iki gihe buriya tuba tukimara no gutera uvuga ngo ubu ngubu tuvuge mu kwa 11 benshi ndimo barabagara yego ntabwo rero waba ari estimation iri correct abantu bari mu gihe cyo kubagara ngo ubwire abantu uti umusaruro uzavaho toni ibihumbi ibingibi uzagera gute niyo mpamvu ndimo ndirezereva kuvuga ngo uzahangana kuri iki kigero kuri iki gihe cyari kare kugira ngo wemeze ko ari kuri iki kigero kandi naho muri ukwezi kwa 11 bihindutse turakurikirana kugira ngo turebe ko cya cyuho cyavamo ariko ubu bigeze nko mu mpera z'ukwa 11 nuvuga ngo imvura ibigoye n'ubu nta kibi kiramira nyuma mu mpera z'ukwa 11 icyo gihe tuzabatangariza tuti dore ahantu habaye affected n'ahangaha bizagenda bite kandi n'ibihingwa aho biba bigeze niho uba ushobora kuvuga uti uyu musaruro uzamera gutya iyo ukimara gutera rero hari igihe ushobora kuvuga ngo bizagenda gutya nyuma bigahinduka kuko ibihingwa bikiri mu ibagara ntabwo wabifatiraho prediction y'umusaruro kuri icyo gihe ntabwo yaba iri correct ushobora kuyivuga ariko ntabwo yaba ari reliable ngo uhereho ukomeze ubare n'ibindi kuko ahubwo ubu ngubu ingamba ziriho ni ukugira ngo aho hose hari icyo kizibwe hanyuma nibigera nko mu mpera ya November nibwo utangira gukora prediction uzamera gutya ku musaruro uzagira mukanyaza no kutubwira iyo tuvuze ngo igihembwe cy'ihinga kizarangira igihe iki n'iki n'iki turebere n'abantu barengeje iyo tariki mukaba bari buguhabwa ifumbire n'ibindi byo nta ngaruka bishobora kuzajya kuri bino bihingwa uraza kugira icyo bitubwiraho kubanga rw'igihugu bambwiye ko mu karere ka Nyagatare turi kumwe n'umuyobozi wa kano karere Gasana Steven ku murongo wa telefoni waramutseho neza meya tubaye ikaze mu kiganiro cyacu waramutse Rwanda ariko turibaza mwebwe ku buso bwagenewe ko muzashyiraho ino fumbire leta yatanze igenewe abaturage ku butaka buhujwe bungana gute ese igice cyagezweho ingaruka kingana gute murakoze cyane twe twagenewe ifumbire nyine amatoni agera ku kuri 335 na dapu toni igera ku 119 ugomba gukoresha ku buso bungana na hegitari 408 nayibabwiye zaje twahawe twamaze kuzikoresha ubu turimo turakoresha ziriya za dapu nari mbabwiye nazo zigera kuri toni 119
nazo tu turimo turihuta turibwira ko mu minsi itatu turiwe tuzishoje muri Nyagatare muri rusange ntabwo twagize amapfa cyane ntabwo twagize izuba ryinshi dufite ubundi tugira imirenge 14 n'utugari 108 yego ariko mu utu tugari 108 aho twabonye hatabonye imvura neza ku buryo buri buhoraho igihe cyose utugari tugera nko kuri dutandatu gusa utugari 102 twabonye imvura ku buryo ubona ko imyaka imeze neza aha rero byadufashije kugira ngo dushobore gutera ifumbire kuko no mu gutera ifumbire hasabwa nyine ko imvura iba yaguye ubutaka bwehereye nicyo cyatumye ariya matoni ngiye mbabwira amafumbire twashoboye kuhatera ku gihe cyari giteganyijwe turiya tugari tundi na turi mbabwira tugera kuri dutandatu mu mirenge yitwa Rwimiyaga na Karangazi yego naho mu gihe imvura irimo hari aho imvura yari yaguye mu itangira abantu batangira batera hagati imvura ibangiye ariko ubu utu tugari twose imvura irimo iragwa ku buryo imyaka ntabwo ingana n'iyahandi uko imeze ariko ifumbire biranadufasha kugira ngo dutere imyaka ifumbire dusigaje ya DAP kuri iyo myaka yagaragaraga nk'aho yari yagize ikibazo hanyuma nayo tukaba twizeye ko imvura nikomeza uko bimeze uyu munsi Meya nibyo uratubwira ko yakoreshejwe neza ariko by'umwihariko abatuye umurenge wa Karama mu kagari ka Bushara bavuga ko ifumbire bagenewe na leta batayihawe ko byari bikwiriye iki kibazo cyatewe n'iki kandi utubwira ko ifumbire ishobora kuba yakoreshejwe neza nibyo murakoze twagize ahantu habiri abantu bagerageje kwiba ifumbire hari umurenge witwa Mushiri Yakuba Meya niba numvise neza bagerageje kuyiba cyangwa barayibye bagerageje kuyiba ariko twarayifashe turanayikoresha bamaze kuyitwara basha uvuge usobanuye wenda nko kuri Mushiri yego kuri Mushiri hari hagenewe toni zigera ku 22 noneho tugiye kuri site gutera uburyo babasobanuriye dutera mu buryo bw'umuganda yego dupakurura abantu bamwe bapakurura bajyana kuri site gutera hagira abandi bantu bacisha ku ruhande yafata umufuka wo kugira ngo amanuke ajya mu murima agakwepa ku ruhande ayijyana yego abaturage barabitubwira bati hari abantu harimo bapfa imifuka bajyanye bayizamukanye batayijyanye batayimanuka mu murima turabakurikirana turabashakisha ifumbire turayifata turayigarura turayitera kimwe na Karama nibyo koko naho bari babigerageze hari umuntu Karama yahawe toni ibihumbi icumi yego noneho hari umuntu w'umumotari aba daso yabonye ahetse ibihumbi bitanu kuri moto baramuhagarika dukurikiye dusanga amakuru agaragaza ko ari koperative imwe twahaye ifumbire kugira ngo iterwe ibyo biro ijana bashaka kubikuramo kugira ngo babyibe ariko turabifata nabyo tugera tubifata hakiri kare biragaruka irimo itaraterwa ibyo biro ijana ariko nayo twarayibonye turayifite turaza kuyitera muri iyi minsi ibiri hamwe n'indi yose yari isigaye hari abantu bagiye koko bagerageza kuba bashaka kwiba ifumbire ariko kubera uburyo bikorwa mu muganda abantu bari hamwe kandi ari igikorwa abantu inzego zose zifatanyije kugira ngo zigikurikiranire hafi byatumye n'abashatse kuyiba tukora hakiri kare ku baturage rero bariya twabonye ba Karama bavuga ko batabonye ifumbire yego byari bijyanye n'uburyo ifumbire twateganyije kuyitera yateganyije kugenda iterwa cyane cyane ahantu hari amasite ahuje cyangwa se ahantu hari ubutaka buhuje bw'abantu ku giti cyabo bwa koperative niyo aba ari kampani ariko ari ubutaka bunini buhurije hamwe haza kugaragara ko hari abantu bafite ubushake nawe nyine bwo kuba yabona ifumbire niyo yaba atari ubutaka buhuje igice cya hegitari ku ruhande bose bayitaka
niyo mpamvu bavuga ko batayibonye kubera ko yibwe ariko nta nuko batari mu bari baratoranyije hagomba guterwa ifumbire ku kubitira. Meya turagushimiye cyane akorwa ubusobanuro kandi tubifuriza kuzasoza kino gikorwa neza abaturage bakabona ifumbire nk'uko leta yayibageneye. Turagushimiye cyane. Uwoni Gasana Steven kabari umuyobozi w'akarere ka Nyagatare ngira ngo abashije gusobanura ibyavuzwe ku bujura bw'ifumbire mu bice byari bigenewe ifumbire. Reka turekize gato mu karere ka Huye. Mu karere ka Huye RC Huye ikaba yaregera abaturage bamwe namwe batandukanye irabaganiriza ku kibazo kijyanye ni gahunda leta ishyize imbere iyo ifasha abaturage kugira ngo babone ifumbire cyane cyane ariko nkuko tubibonye ni ku butaka bwahujwe. Turebe ingaruka bishobora kuzagira mu musaruro. Katwumve icyo baganirije mugenzi wacu uri Huye. Ifumbire twatukeneye cyane ariko mbere na mbere nabanza gushimira umuyobozi w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuko yadutekereje nk'abahinzi akadutekerezaho akaduha ifumbire. Yaduha ifumbire y'ubwoko bubiri, yaduha ifumbire ya dapu, aduha n'ifumbire ya ire ryo gukoresha. Twatumushimiye cyane. Ikintu giye kutwunganira urabona ku ifumbire umuhinzi yagiraga ntabwo yabaga ihagije ariko ifumbire ibonetse y'inyongera igiye kwiyongera n'umusaruro uzabashe kwiyongera kandi bizagabanya n'inzara kuko niba imyaka niramuka ibonetse ku buryo bushimishije n'ikibazo cy'amapfa kizarangira. Byagabaga bigoranye twayikoreshaga ariko ntabwo twayikoreshaga ku kigero gikwiriye ariko twayikoreshaga. Rero amapfa yarateye nyine abaturage ubushobozi babukeya atera twaramaze gutera imyaka ariko uyu munsi turimo turakoresha amamashini tuvomerera aho bishoboka tunashyiraho n'ifumbire. Bari baduhaye leta yaduhaye amafumbire yatwunganije ijana ku ijana turimo turagerageza kuyakoresha neza rero tuyaha abahinzi nk'uko mwabibonye turimo turagira ngo turebe ko amafata twica ahubwo ariko twayica. Bari dufite icyizere ko tuzabona umusaruro. Yego ntabwo tuzabona umusaruro ijana ku ijana nk'uko twabonaga ariko turashyiramo imbaraga zishoboka zose tunavomerera ndetse tunakoresha amamoteri n'amabasi tuvomerera byanga bikunda turateganya ko twazabona umusaruro hagati ya 70% ifumbire. Ubudapu twayiguraga ku bagorodira twayiguraga ire twayiguraga amafaranga 755 dapu twayiguraga amafaranga 830. Urumva rero dukurikije uko twayiguraga mu bihe byatambutse yari iri hejuru cyane kandi na n'uyu munsi abahinzi babasha kwigura nibo bake ariko oya ntabwo tuzacika intege cyane cyane ko dufite amahirwe menshi cyane kuko akarere kaduteye inkunga kaduha moteri. Ubu ngubu turimo turakora ibishoboka byose ngo tuvomere. Ubwo rero ntabwo tuzacika intege ahubwo dushyizemo imbaraga kugira ngo ubwo batugize n'amahirwe bakaduha ifumbire ubu tugiye gukora ibishoboka byose tuvomere ku buryo tuzabona umusaruro uhagije nubwo utabuhagije ku kigero gikwiriye ariko byanze bikunze dushobora kuzabona umusaruro uzamutse. Bari kwiduhera ubuntu batwunganije ijana ku ijana. Nta muturage n'umwe bigeze bakaka amafaranga. Iyi fumbire igiye kudufasha kuzamura umusaruro. Kuko nimba tuvuga ngo tuzavomera, ni ukuvuga ngo tuzavomera ariko hariho ifumbire. Hatariho ifumbire tukavomera n'ubundi byaba ari impfabusa. Ariko ubu tugiye gukora ibishoboka byose tuvomere. Dukoresheje moteri, dukoresheje n'ibindi bikoresha aho moteri idashobora kugeza ubushobozi bwayo kugira ngo tubone uko tuzabona umusaruro uhagije. Ni ifumbire rero leta yatugiriye neza, umubyeyi wacu yatuzirikanyeho cyane. None rero ifumbire tugiye kuyikoresha neza, twuhira, tushyiraho ifumbire ya DAP na ire baduhaye, ubundi tuvomere, dushyiremo imashini n'amarozwari n'amabase ku buryo tuzabona umusaruro nta kibazo. Leta yaratuzirikanye yaduha ifumbire ijana ku ijana, tugiye kwishyiraho uko bikwiye, ubundi tuvomere tuzabona umusaruro. Uzagabanuka ariko kubera amapfa, ariko kuko twabonaga siko tuzabona, ariko tuzabona ugereranyije. Natwe tuzakora uko dushoboye kubera kwituzirikana ikaturebera aho tutareba, natwe tuzakora uko dushoboye ku buryo natwe tutazajya hasi ku musaruro. Mbere na mbere turashimira Perezida wa Repubulika utuzirikana akaduha ifumbire. Ubu nubwo twahuye n'amapfa ariko turagerageza tuvomere kandi turamushimira cyane kuri ifumbire rwose kuko twajyaga tuyigura amafaranga ariko ubu ngubu tuyiboneye ubuntu DAP na ire. Ubwo rero turashaka amamashini, dushake n'amarozwari ariko na yongere idufashe
ku buryo nanone twabona ayo mamashini menshi akazadufasha kuvomera imyaka tukazabona umusaruro nubwo atari mwenshi cyane kubera uko kubera aya mapfa byaragabanu bizagabanuka urebye ariko tuzagerageza kugira ngo umusaruro tuzawubone ifumbire se yajyaga ibarushya kuyibona mutubwire eh yaturushyaga kubera amafaranga yari menshi ubu byaranazamutse ibiciro byayo ubu yaturushyaga cyane ariko ubu turishimye nshimire cyane bagenzi bacu bo mu karere ka Huye babashe kuganiza abaturage mbere ko nza kwerekeza Nyabihunda gira ngo mbanze ngaruke muri studio gato mbaze Dr. Ukoze hasi abaturage barashimira ko bahawe ifumbire ni byiza ariko ari ikindi kintu nibajije kumuha ifumbire ariko atabasha kubona uburyo bwo kuhira nanone ya myaka ye ubwo hari yongera ikiguzi cyo kugura essence n'ibindi nacyo tuzwiho cyazamutse ku isoko hano hanze byo nishobora kumukoma mu nkokora ubwabyo murakoze mbere yo kugera kuri aho ndashaka kubanza guhuza ikoresha ry'amafumbire naho bihuriye no guhangana n'ibihe by'isoko nkuko turimo ni ukuvuga ngo iyo habonetse ka kavura gato umuturage agakoresha ya fumbire cya gihingwa gikura neza kikaba kinashobora kwihanganira cya gihe cy'izuba kuko cyashoye imizi mbo ya mizi kashobora kugira ni kimwe nanone nikoresha ry'imbuto z'indobanure kuko muri za mbuto z'indobanure hari zihanganira imvura nkeya hari zihangana n'ubushyuhe hari n'izikura vuba ku buryo zitakwangizwa cyane n'iryo zuba wenda hano kintu umuntu yashishikariza abaturage kuba bagize amahirwe bakabona ifumbire nibayikoreshe kuko nabyo biri mu buryo bwo guhangana n'ibi bihe by'izuba ku buryo n'umusaruro ubasha kwiyongera nanone ku byo kuvomerera mu by'ukuri hatabonetse n'akavura gake haba hasigaye uburyo bwo kuvomerera ntekereza yuko hariho na gahunda nayo y'ubufasha muri ibi byo kuvomerera hagiye hashyirwaho ibikorwa remezo ntekereza hashobora kuba na gahunda nanone ya nkunganire ku birebana n'udukoresho duciriritse two kuhira bakoresha mu ntoki numva nacyo ari ikintu gikwiye kwibandwaho kandi ngira ngo ababishinzwe bari kubitekerezaho turi n'umuyobozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi nibyo urakoze cyane Dr. Kansimbukire gato ku murongo wa telefone nerekeze mu karere ka Nyabihu nkuko twatanye tubivuga uduce twose tw'igihugu nagari ariko twahuye n'ikibazo kimwe kuko hari igice usanga ho barakomeje guhinga kandi nta kibazo bahuye nacyo ahubwo leta ikarushaho kubaha ifumbire kugira ngo umusaruro ube mwinshi uzaze ibicyuho cyane nkuko Dr. Karangwa yabitubwiye dutangiye ikiganiro cyacu Banabakize Jean Claude umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Nyabihu tubaye ikaze Vice Mayor turimo turarebera hamwe uko ifumbire iri mu gutangwa ndetse n'uko iri mu gukoreshwa ariko se muri Nyabihu mwebwe mwaragizweho ingaruka zingana gute ko ako gace tuzi ko akenshi akadakunda guhura n'ibibazo by'izuba rikabije ho bihagaze gute murakoze cyane nk'uko mubivuze mu karere ka Nyabihu navuga yuko mu by'ukuri nta kibazo gikomeye twahuye nacyo kijyanye n'ibura ry'imvura nubwo twari twiteze imvura byibura ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa munani imvura ikaza kuboneka ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa cyenda gusa nk'aho twayibuze n'ukwezi kumwe ariko birumvikana yuko nyuma y'aho imvura yaguye ikaza kuramira mu by'ukuri imyaka yari ikiri hasi ariko nanone icyo nanavuga yuko mu karere kacu ka Nyabihu dusa nk'aho duhinga buri gihe kubera ko ibihingwa dukunda guhinga cyane ni ibirayi ibyo bifata ubuso bunini muri aka karere bivuze ko rero dusarura twongera guhinga icyo bivuze n'ubu ngubu mu karere kacu hari umusaruro w'ibirayi watangiye kuboneka byibura mu mirenge ibiri yego ku buryo nabo barimo basarura bongera guhinga kubera ko dufite amahirwe yo kubona imvura ikindi nacyo navuga mwarimu navuze mu gise ifumbire natwe yaba yaratugezeho nibyo nabwo hari igice dufite mu murenge witwa Kira n'umurenge witwa Rugera hafi y'ikibaya cya Mukungwa naho dufite ubuso bugeze kuri hegitari 300 zirenga buhurwaho ibigori naho twabonye ifumbire naho twakoresheje aho ngaho ku buryo nabwo igikorwa cyagenze neza kandi n'abaturage mu by'ukuri barayishimiye
umva rero ntaje mu byukuri udafite ibibazo bijyanye n'izuba tudafite imvura ihagije icyo turimo dushyiramo imbaraga mu byukuri no kugira ngo turebe uko twahinga mu byukuri ahantu hose hashoboka kugira ngo turebe ko twaziba icyuho cy'ahandi hashobora guhura n'ibibazo bitandukanye. Vice Mayor, imitangire y'iyi fumbire imirakorwa gute kuko twavuganaga mu kanya na meya wa Nyagatare hari ibibazo byagaragayemo by'abashatse by'abagerageje niyo mvugo yakoresheje by'abagerageje kuyiba aho muri Nyabihu bimeze bite? Murakoze cyane. Muri Nyabihu uburyo twabikozemo ifumbire yakoreshejwe mu buryo bw'umuganda ni ukuvuga yuko ku masite yagombaga guterwaho ifumbire twahamagaraga ba nyir'imirima abayobozi natwe tukamanuka ku rwego rw'akarere imirenge ndetse n'izindi nzego dukorana tugatera iyo fumbire ku rwego rw'umuganda tukaba abadufite target y'umunsi noneho tukahava ifumbire twatoye muri toke yose tumaze kuyikoresha tukongera tugafata undi munsi ukurikiyeho nawo tukabigenza gutyo ku buryo mu by'ukuri ahangaha iwacu nta fumbire yigeze yibwa kandi fumbire yose uko twayihawe yageze mu mirima y'abaturage. Ubwo kubijyanye n'imibyizi y'umukozi ubwe yakorwa umuganda umuturage ajya mu murima we kugira ngo turebe niba nta giciro kiyongeraho kuri wa mubyizi we mukora iki kugira ngo umuturage atamara n'iminsi myinshi muri wa murima akazageraho ngaho n'igihe cy'imvura bidakikanarenga cyangwa se ikaza ari nyinshi kijana bya bindi mwashizemo ifumbire? Birumvikana abakozi abanyiri imirima banyiri imirima baba bahari nabo turafatanya muri wa muganda. Ubwo icyo tuvuze ni ukuvuga ngo ni ubukangurambaga bwakozwe kubera ko ari gahunda idasanzwe kandi gahunda nanone ifite ikikemura. Iyo abaturage rero bakanguwe bakabwirwa ikigambiriwe bose baraza ntabwo ari iminsi myinshi twakoresheje kuko twatangiye twakoresheje iminsi itageze kuri itanu kugira ngo tube turangije icyo gikorwa. Ubwo rero icyo bivuze kubera ko nabo ubwabo bari bashonje ifumbire bumvise yuko aribo nanone igisubizo cy'ikibazo twarimo nta yindi kose rero yagiyeho ahubwo byakozwe n'abaturage ubwabo nyuma y'ubukangurambaga bari bakorewe mu bijyanye no guhangana n'iki kibazo twari dufite. Abana bakize Jean Claude ni umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Nyabihu. Turagushimiye cyane Vice Mayor kandi mukomeze mugere ku baturage munabafashe uko bashaka gukoresha neza ifumbire. Turagushimiye cyane Vice Mayor. Murakoze natwe turabashimiye Andrew. Ngarutse gato muri studio nongereye mbaze gatoya Dr. Ndahayo Sylvain umuyobozi w'akarere ka Kamonyi twumvise ibindi ibibazo byagaragaye ubwo ni akarere kamwe ka Nyagatare ntabwo turi ubyitirire turere twose ariko ahandi barashima ko biri mu gukorwa neza mwebwe uburyo biri mu gutangwa twumvise ko Nyabihu bahamagaye abaturage mu muganda rusange aho batangira ifumbire Kamonyi kugira ngo twirinde ibyabaye ahandi byakozwe gutya birakorwa gute? Murakoze. Twebwe iwacu mu karere ka Kamonyi ngira ngo nk'uko na muri Nyagatare babivuze ubu ni n'umurongo wari watanzwe ku rwego rw'igihugu ariko kandi natwe twaricaye tureba uburyo ifumbire yatangwa igakoreshwa mu buryo hatajemo ikibazo. Twe rero turashima ko kugeza ubu ngubu nta kibazo twagize ifumbire yatanzwe neza irakoreshwa ndetse twe twabashije icyo gikorwa kugikora mu gihe kingana n'iminsi itatu twari tumaze gukoresha ifumbire yose kuyibagarisha hose mu bishanga aho twagombaga kuyishyira ku buryo rero twe nta kibazo twagize. Uburyo byakozwemo rero nk'ahandi hose ni umuganda. Tunashima cyane ko iki gikorwa abaturage bakigize icyabo bakakishimira bagakoresha imbaraga nyinshi. Yego. Cyagaragaye rero nuko baraje turafashanya twese ubuyobozi bw'akarere turamanuka inzego zitandukanye dukorana inzego z'umutekano ndetse no mu buyobozi muri rusange turamanuka tujya mu bishanga hirya no hino ifumbire turayitera hanyuma mu minsi itatu twari tuyirangije ku buryo nta kibazo twagize na gitoya. Ese hari igice mwe mufite icyuhirwa mu gace mu karere ka Kamonyi cyangwa ari ibishanga namwe mufite bishobora gufasha abaturage? Murakoze. Mu bishanga hirya no hino dukoresha gahunda yo kuhira ndetse no muri gihe twayiteraga nta mvura twari dufite ahubwo habayemo gahunda yo kuhira. Gahunda yo kuhira rero uburyo tuyikoramo ni mu gitondo kare ndetse no ku mugoroba. Mu gitondo mu bishanga bitandukanye
abaturage baramanuka bakuhira bakoresheje ibikoresho bitandukanye bafite imashini bakazikoresha abakoresha uburyo busanzwe bw'amabase n'ibindi bikoresho na marozwaro bagakoresha ku buryo tugenda twuhira kandi tubona bigenda neza ako doktor agronome bakarere cyangwa imirenge baramanuka bagafasha abaturage cyangwa bakorera kuri telefone kuko ari n'ikigenyo tubonaga mu kanya gato ya RGB rutse kugaragariza kugeza ku nteko ishinga amategeko bagaragaza ko inzego zibanze imikorere yazo usanga abayobozi bamwe namwe bategera abaturage muri no gahunda barabashinzwe ubuhinzi baramanuka bakagira umuturage bakamugaragariza uko agomba gukoresha ubu buryo cyangwa bano baratuma bagasaba na raporo kuri telefone murakoze mu byukuri nkuko byakomeje kugarukwaho iki cyo ni igikorwa cyabaye mu buryo budasanzwe cyasabaga ko abantu bose bacyumva kandi bakakigira cyabo kirero nicyo cyabaye twaramanutse twese n'inzego zose tujya mu bishanga bitandukanye ubwo nakomeje kubigarukwaho dutera ifumbire twari twihaye gahunda y'iminsi 3 iminsi 3 rero toni zigera ku 1.1 n'ibiro 900 twari tumaze kuyitera hose abaturage baraje inzego z'ubuyobozi inzego dukorana z'umutekano hakoresha imbaraga nyinshi ku buryo byahise bikorwa kandi ubuyobozi mu by'ukuri nk'uko bigaragara yaba ari abishinzwe bafite mu nshingano abagronome hirya no hino mu mirenge mu by'ukuri akazi kabo ni ugufasha abaturage ariko kandi mu buryo abaturage nabo bamaze kugera ku rwego rwo gusobanukirwa neza iby'ubuhinzi haba harimo babisobanukiwe cyane kugira ngo byaragaragaye umunsi twatangizaga iki gikorwa ku mu gishanga cya Gikoro turi kumwe na nyakubahwa minisita w'ubuhinzi ndetse n'izindi nzego zitandukanye byagaragaye ko abaturage ubwabo nibo babisobanuraga nibo bagaragazaga yuko ifumbire ijyaho gutya ikoreshwa gutya iyo tumaze gutera ifumbire hakurikiraho kuhira birumvikanira byose babigezeho kubera aba bakoze bo ku murenge no ku karere babaragiye bahugurira uburyo bwo gukoresha ifumbire nibyo kubanga bw'ibyuma bambwiye na tukiri kumwe nanza batinya Modeste umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu muri Kirehe na tukiri kumwe kuri Skype turaza kongera kumubaza mbere ko tuza kumushimira kugira ngo nawe tumubohore abashe gukomeza akazi ke Vice na tukiri kumwe kuri Skype ego ndakunda bakurikiye nibyo ese Vice Mayor ifumbire ndetse n'izindi nyongera musaruro abahinzi bakoresha mu buhinzi bwabo mubona bazumva neza muri ako karere ndetse n'akamaro kazo ndetse nibyo zibaha bashobora gukuramo in return cyangwa bafa kubikora gusa babone ibiryo bibatunze nitubugira n'ikibazo cy'amapfa etizatugoboka akarere ka Kirehe na karere k'ubuhinzi abaturage bacu bumva cyane gukoresha ifumbire ndetse n'akamaro kayo nabaha nk'urugero mu byanya byuhirwa bya Nasho abantu murahazi ahatunganije ku bufatanye na Buffett mu cyanya cy'uhirwa cya Mpanga kimaze gutunganywa kiri gukorwa ku bufatanye n'ubufatanye n'Abahinde Exim Bank na projet za ETI ni ibyanya ubona twakwita ikigega cy'igihugu ahantu hashobora kwera toni zirenga miliyoni z'ibigori ibishyimbo ubu harimo kuva imiteja yoherezwa hanze y'igihugu abaturage ba hano rero barabyumva cyane nibyo nahereye mvuga ngo barashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu kuko kubona ifumbire ni ukuvuga ngo mu gihe gito imyaka niyera abaturanyi bazabona ibyo kurya ndetse n'igihugu kizasagurirwa kuko hano hari ibikorwa by'ubutubuzi n'ubwo na mutubuzi tutabaye ifumbire baba bafite business yabo ikora ariko abaturage ba Kirehe baza akamaro k'ifumbire ukurikije uko tubasanga ku masite badutegereje baduhamagara batabayobozi mugeze he batubaza bati moteri zuhira unababwira ko tugeze ku cyiciro cyo gutanga moteri igakora mu buryo bwa mituweli umuturage yifite akayikoresha mbere ya saa sita nyuma ya saa sita akayitiza umuturanyi kugira ngo ifumbire ikoreshwe neza kandi n'umusaruro uzazamuke abaturage rero bacu barabyumva barabishyigikiye dukurikije ukuntu bazinduka abahana imiganda ndetse na cya kibazo babaza guti mbese umubyizi ni iki hano ubona ko abantu twitaga ubudeke n'abantu barazindukira mu murima w'umuntu umwe bakamutera ifumbire bakavamo bakajya ku muturanyi bakabimukanamo hari nyinshi ku buryo byaje ari inyunganizi ikomeye ku baturage bacu iyo mituweli kuri iyo generator mazoto itangwa nande Vice Mayor
mwarimu na nakibajije akufatanye na rabu hari essence yatanzwe ya intervention iyo essence irahari buri turere turayifite akarere ka Kirehe ifite duha abaturage ya intervention tugenda duhererekanya uko nguko navuze moteri ibikora ku murima w'umuturage mu kanya kajya ku wundi iyo essence irahari ishinzwe ko nayo yatanzwe mu rwego rwa nkunganire yanaje mbere y'ifumbire ngira ngo deje arabizi ko turi kubifatanyamo kugira ngo abaturage bafashwe kuhira ku buso bugari. Katugushimire cyane Vice Mayor kandi tunakwifuriza kuza gukomeza gukora neza no gahunda igenewe abaturage kugira ngo kino kibazo tubashe guhangana nacyo cyatewe n'imindagurikire y'ibihe. Katugushimire cyane Nzirabatinya Modeste akaba ari umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Kirehe. Mwakoze cyane. Ndabashimiye cyane namwe arabiye. Mbere yuko nza kwerekeza i Musanze gato ndajya ngaruka mu studio gato Egide uraza kudufasha udusobanukura umufasha mwe bw'abahinzi gukoresha izi nyongera musaruro bigendeye no kuzamura umusaruro wawo ariko ni rihe tandukaniro mwebwe ubwanyu mubereka abahinzi mubereka iyo batakosheje ifumbire mvaruganda mu buhinzi bwabo ndetse nibayikoresheje itandukaniro ririmo bafashe kimwebwe nkaho reko. Murakoze cyane twebwe nkaho reko by'umwihariko dukorana byihariye na rabu ukuvuga ngo rabu ikidufasha idufasha mu gukora ubushakashatsi ku mbuto nziza z'indobanure ikadufasha gukora ubushakashatsi ku ifumbire n'ikigero cyazo zigomba gukoreshwa ibyo byose rero rabu nibyiduha twarangira twebwe tukaba kuko tubana n'umuhinzi umunsi kuwundi nababwiye ko ibyanya tubamo ni ibyatunganyijwe na leta ndetse aho tubona ko dukoresha pumps zipampinga zikoresheje mazutu cyangwa se umuriro hari naho dufite ibyanya bikoresha solar pump nkuko mwatekerezaga muti ese umuhinzi fiweri bigenda gute hari aho bakoresha imbaraga z'izuba ibyo byose rero kubana n'abahinzi umunsi kuwundi niko twebwe dufata bya bipimo byabugenewe imbuto nziza baduhaye ifumbire uko ikoreshwa tukabyigisha abahinzi tubinyuza barabyumva se ubundi Jide tubinyuza mu mirima shuri icyo twita imirima shuri twe dukora imirima uko igihingwa cyagahinzwe ibipimo by'iyo fumbire yakagiyemo noneho umusaruro babonye kuko babyiga babireba no kwiga ibyo bareba kandi bakanabyikorera bakabigira mu ruhare umusaruro uturutsemo n'undi murima tuba twagiranyije twakakwiriye kuba twigiraho wenda uko byakorwaga mbere bihu ishusho nziza umuhinzi kumva ka gaciro no kubona neza akamaro ka ya fumbire yakoreshaga ko hari icyo yongera ku musaruro we bityo ubutaha byikorera bishaka atari uko tugiye kumukocinga cyangwa tumuge iruhande tumubwire ko yafumbira ikora ahubwo waba yabibonye mu murima kuko abana nabyo kandi koko twabimwigishije ku murima nibyo eje dukoze cyane ka tumve gato cy'abaturage batangaje batangarije bagenzi bacu b'i Musanze kuri ikintu kibazo cy'inyongera musaruro ndetse n'ukuntu bari mu gufashwa muri bino bihe igihugu cyahuye n'ikibazo cy'imindagurikire y'ibihe imyaka myinshi abaturage igenda yangirika ariko i Musanze ni kimwe mu turere twavuze bisa nkaho tutagirwaho ingaruka nyinshi cyane bitewe n'imiterere yaho kimenanya bihu reka twumve icyo baganiriye kuri mikoro bagenzi bacu kiri kuri 900 ngo byabihenze rero kuri bona ariko uko twaribonye ubwo rero umusaruro ugiye kwiyongera tweze leta y'ubumwe yarakoze ibigori mu gutera twatezaga imborera tukabura imvaruganda yo kubyuhiza ariko ubu kuva twayibonye tuzarushaho kubona umusaruro ubundi uko twezaga bwabaga ari ubugori butoya nyine ku buryo n'umwana yamara nk'ubugori 10 ariko ubu ndahamya neza ko umusaruro ubu tuzeza cyane cyane mu Kinigi tubibonamo ibisirwizo kuko twaguraga ifumbire ya NPK kuri 882 ariko ubu ngubu leta yasizemo nkunganire yindi niba ngo ni nkunganire y'inyongera bo bari kutubarura abajyanama b'ubuhinzi bari kutubarura bo mu midugudu ku buryo leta rero tugiye guhuza ubutaka leta ikatuzanira iyo fumbire ya NPK kuri 633 kuri nkunganire y'inyongera ubwo rero byabaye ibisubizo aho umuntu ateza ifumbire nkeya kubera igihe yabaye n'ubundi makeya tugiye guteza ifumbire ihagije mu butaka umusaruro wiyongere ubundi rero tujya kumenya umusaruro uzaboneka tureba umusaruro tubona kuri hegitari imwe kuri hegitari imwe twari tugeze kuri toni 5.5 niyo twezaga ku bigori ubu rero turabona bitewe n'iyi gahunda yo kutwongerera umusaruro w'ibigori turabona byibuze tuzageza nko kuri toni 6 murumva yuko waziyongeraho hafi toni imwe kuri hegitari iki gishanga gifite hegitari 71 n'ibice 3 ubwo uri kumva nitugira nitubara kuri toni 6 tuzageza kuri magana atatu zirarenga magana atatu 350 zirarenga
ubwo urumva rero yuko iyo toni imwe kuri hegitari izaba yiyongereyeho izaba ari nyinshi umuhinzi azabasha kuzamuka mu mibereho kandi n'igihugu nacyo ubukungu bwacyo butera imbere mu byukuri icyo cy'ifumbire mvaruganda ngaha cyari ingorabahizi cyane cyane ko nk'umurenge twegereye umupaka wasangaga hamu fraude yayo nyinshi wo kugira ngo abaturage bayibone ugasanga arimwo abahita bayirenza ijya Uganda rero n'iby'ingenzi kuba iyi munsi turi kubona ifumbire yatanzwe na leta ije kunganira ibihingwa byahinzwe rwo rwo kugurwanya inzara ishobora kuboreka muri iminsi mike bitewe n'izuba rimaze iminsi riva mu gihugu muri rusange aha ngaha twibanze cyane ku buhinzi bw'ibigori kuko na karere k'imisozi miremire kandi ni agace abaturage bakunda guhinga ibigori kuyo bufatika kubyo usanga n'abaturutse za Musanze bose baza kugura inanga abacuruzi bahana benshi basanga bafite amadepo yabyo mu byukuri dufite icyizere cy'uko uyu musaruro uyu mwaka ukomoka ku buhinzi uziyongera na gushidikanya bitewe n'uko kire kizagenda kigenda kuko kijyanye n'amafumbire cyo twamaze kuvivura umusaruro turawiteze bitewe n'uko twagize amahirwe ubwandi bagize ikibazo cy'izuba twagerageje kujya tubona ibitonyanga bishobora gutuma imyaka imeze neza rero ifumbire yaje iratanga icyizere cy'uko muri season abaturage bakinya baba bazagira umusaruro ushimishije kuko bashobora gusagurira n'ibindi bice byo hirya no hino mu gihugu cyamwe mu baturage bafite ku bijyanye n'uko bashobora kuzeza ariko nk'uko twatibonye ku ishusho uwo ni vice mayor wa karere ka Musanze kandi twumva icyo yatangaje ku bijyanye n'ubufasha leta irimo kugenera abaturage ku bijyanye n'ifumbire karere ka Musanze twabonye ifumbire ihagije kuri ku masiti yari yasabiwe nabwo yo mvuze amasiti na ahantu hari ubuhinzi buri consolidated abantu bashize hamwe bakaba bahinga ku buso bunini twabonye ifumbire ku masiti 68 yari yasabiwe kandi twabonye toni zigeze kuri hafi 79 zimaze gukoreshwa ubu ngubu ni ifumbire mu byukuri yafashije abaturage kuko yaje mu gihe cyo kubagara kandi ni ifumbire tubona izadufasha no kuzamura umusaruro w'ibihingwa muri iyi season wenda kadufate ngo mu birayi mu byukuri nkaha hinzwe ishobora kuzamuraho hafi igice cya ton cyangwa se almost ton biteretse n'ukuntu ahantu hameze niyo mibare abagronome batugaragariza urumva iyo uhuje iyo mibare hari kizahinduka ku isoko ikindi mwagiye mubona mu gihugu mu bice bitandukanye hagiye haba ikibazo cy'amapfa niyo mpamvu ubona wenda ngo mu karere ka Musanze dufite amahirwe ifumbire twari dufite naho yagomba gukoreshwa yashoboye gukoreshwa mu cyumweru kimwe nk'uko byari biteganyijwe kubera twagize amahirwe yo kubona imvura ahantu hatandukanye ariko hari ahandi nk'uko mubizi bagitera bagifite ikibazo cyo kuba batari barangiza no gukoresha ifumbire bafite bakiri mu ngamba zo kuyikoresha no kureba uburyo barwana n'ikibazo cy'amapfa bagize rero iyi gahunda leta yashizeho niyo kugira ngo yunganire abaturage ibazamure mu bushobozi izamure quantité z'umusaruro bagomba kuboneka twirinde kugira ibibazo by'inzara ahantu hatandukanye mu gihugu kandi turashimira cyane ubuyobozi bw'igihugu kuba rwatekereje bukanareba kure bukanashoramo mu bintu byakubaka ubuzima bw'umuturage bwa buri munsi kuba twarahawe ifumbire nyinshi biraterwa n'uko natwe dufite ubuso bunini buhuje ngira ngo duhere no kuri iki gishanga mwabonye iki cyonyine kirengeje hektari 160 ni igishanga kinini cyane ariko dufite n'ibindi bishanga dufite igishanga cya Nyirabirande muri murenge wa Nemba kigabana na Cyeru tukagira igishanga cya Ndongozi nacyo kuri icyo gice nabyo ni ibishanga binini cyane kandi byose ubu ngubu bihinzeho ibigori byose bimeze neza ariko niyo tugiye no mu misozi iyo urebye nda nk'umurenge wa Kinyababa wonyine ubo bahawe muri toni 150 twahawe bahawe toni 105 umurenge wa Kinyababa hose ni mu misozi ariko urabona ko abaturage bitabire guhuza ubutaka ku gihingwa cy'ibigori iyo turebye imisozi ya za Gatebe ngira ngo murayisura mubona ko bahuje ubutaka cyane ku gihingwa cy'ibishyimbo ngira ngo rero impamvu twahawe ifumbire nta yindi nuko biragaragara namwe mwabibonye nuko dufite ubuso bunini buhuje kuri cya gihingwa cyatoranijwe aricyo ibishyimbo n'ibigori kandi byatanzweho aya mafumbire ngira ngo ubwo rero nicyo gushimira abaturage kuba bitabiriye iyi gahunda ariko noneho byabaye akarusho kubabona ko abantu bahuje ubutaka ari nabo cyane cyane bahawe aya mafumbire ntekereza ko tugiye gukomeza no kongera ubu buso
kuko babonye abanye ko baturage bishimiye gahunda ngira ngo icyo twe twakwizeza yenda n'abadukurikiye nuko dufatanije n'abaturage nyuma yo gushyira aya mafumbire turakomeza kwita kuri ibi bihingwa ari gukomeza kurwanya ibyo ni byose kukuramo ibyatsi byose byaza igihingwa kikakomeza kuzamuka cyonyine haramukaje nkungwa tugashaka uburyo bwo kuyirwanya ku buryo umusaruro twari twiteze uzikuba hafi kabiri kubera ko nkuko wabibonye abenshi ntabwo babashaka kwigurira amafumbire ngira ngo naho twagiye tunyura wabonaga ko ari ibigori byari bitangiye kuba bikuru ejo haho twagiye dukorera za kinyababa ugasanga nko muri hektari umuntu umwe hagati ni wabashije kuba yashyiraho ifumbire kugira ngo abashe kuhira abenshi ntabwo bashobora kwigurira ifumbire kubera ko yanahenze nicyo rero tubona ko kuba bose none babashije gukoresha ifumbire yo kuhira tuzongera umusaruro ku buryo twizera ko abaturage bacu bazihaza ku biribwa ariko tukanabona ko tuzasagurira n'amasoko cyane barakoze cyane bagenzi bacu bimusanze kuba barabashije kuganira abaturage tsinda nabo bayobozi tugarutse muri studio DG Patrick ari kibazo nigeze kubaza mbere ko mva muri studio kujyana igihembwe cyihinga gisoza ryari ku buryo imyaka no munsi mu gufashwa kugira ngo ihabwe ifumbire tutita ko iyarengereye cyagihe ugasanga yafumbira ubwo ishobora kuba imfabusa igihembwe cyihinga cy'umuhindo uri hagitangira mu kwezi kwa 9 yego akenshi biterwa nuko nibwo imvura y'umuhindo bita imvura y'umuhindo yego tangira mu kwa 9 hanyuma babazasarura akenshi biterwa n'igihingwa ari bisarurwa vuba ariko akenshi guhera mu mpera z'ukwa 12 ukwa mbere ukwa kabiri rero kubyerekeye tise ntibyaba bitinze ku bihingwa rimwe oya ifumbire irimo gutangwa iriya cyane cyane ya yure ni ifumbire yo kubagara uvango nije isanga ibihingwa biri mu murima wundi nuvango ntabwo aribwo bagiye gutera ibihingwa barimo barabagara ariko nahantu bari baragize hari harumye bakaba imvura ibonetse mu kwa 11 tubashikaza gutera ibihingwa byera vuba ho ibihingwa buriya nk'igihingwa hari ibihingwa nk'ibishyimbo n'imboga byera vuba ku buryo nubundi aho baboneye imvura bahise batera ibihingwa byera vuba uteye imboga hari ibishyimbo usanga mu minsi 8 wamaze kugira ko ufite byeze ko byahaye naho bate mbere mu ntangiriro z'ukwa 9 aho bagize imvura barimo gusarura ugiye muri abice by'amajyaruguru hari naho usanga barimo basarura ibishyimbo aho bahengeza kare turashishikariza rero abahinzi aho babonye imvura yari yarabuze ikaboneka bahinga bushyashya ibihingwa bizera vuba ntabwo ahinga nk'ibigori ubu ngubu utarabihinze kare ntabwo ari byiza waza kuduhingira ibihingwa bigira vuba aravuzemo ibishyimbo ibindi nk'ibi ibishyimbo wabishyiramo ibijumba nabyo wabihinga bigeza kwera vuba kandi bikihangana n'ikibazo cy'imvura gihe ibindi bihingwa watera ubu ngubu ntugire ikibazo nanone igihingwa cy'imyumbati ntabwo gisaba ko wagihaye imvura nyinshi kuva amazi menshi kuva mu kwa 9 ahantu habonetse imvura ubu ngubu nibatere ibihingwa bigira vuba imboga ibishyimbo byera vuba birimo amoko ye byera vuba hanyuma n'ibijumba aho kugira ngo abantu bavuge bati aha byararangiye tuhakatiye urubanza nta kizavamo abantu bagaburirwe nta kundi niyo mpamvu twirinze kuvuga ngo ahangaha turahakatiye ntihashobora kuza nta kizavayo turasaba yuko abantu baba optimistic nuvuga ngo bagira icyizere ahabonetse imvura imeze neza bahite bashyiramo izo mbaraga noneho rero nahuhirwa yego ubuso urimo twuhira ubu ngubu bugera kuri hegitari 14,604 biciye muri ubu buryo bwa society ariko hari n'ubundi buso busanzwe bukoreshwa ibishanga n'ubundi ndavuga buri buryo bwo kuhira ukoresheje ahegera amazi yego aho hose ntiwuhirwe leta yatanze amafaranga twavuze cyane ku by'ifumbire ntitwavuze cyane ku byo kuhira hari amafaranga mbere leta yari yatanze miliyari 1 ijya mu turere ubu yongeyemo iyindi miliyari 1 na miliyoni zirenga 39 tura abahinzi batwumva aho bari hose ibyo ngo ufite nibuze ko wegereye amazi wegereye ikiyaga wegereye umugezi wegereye indi amazi ari y'uburyo bwose ari hafi cyagufasha ukaba ufite ikibazo cy'igikoresho genda baraguriza igikoresho muri mu karere niba ubuso buhujwe urabona ntabwo tuva umuntu ufite akantu tugoye tungaye munsi y'urugo tunyego ko runa weko nzi ko hari utuntu afite munsi y'urugo nagera mu imashini oya gahunda n'ubuso buhinga buhujwe ahantu hegereye amazi bakaba bafite consolidated sites bishyize hamwe cyangwa se batajya gahunda guhuza bagahita bihuza none ahangaha barabona imashini kuko ntabwo ziri hari mu gihugu kandi n'amafaranga yabyo ibijyanye no kuhira ku buso buhujwe ntabwo ari ikibazo arimo aho bagira ikibazo bibaye bike bahita ubwira icyo mbabwira ni uko ibyo bikoresho bagomba kubibona abahinga buhira
ahari amazi ubi rwose abantu be kuvuga bati byarangiye hano ntacyo tukiramiye ahangaha ni mutubarire uko tuzatugaburira oya ahuhirwa ni wuhirwe aho imvura ibonetse niba yinga ibihingwa byera vuba hanyuma nadafite ikibazo umusaruro uzamuke kurenga wari usanzwe ubarwa hanyuma nko mu mpera z'ukwezi mu bigana mu kwa 11 tuzongere duhure turebe isi z'imbaraga zashyizwemo n'ahandi n'ibyahindutse bimeze bite sonya tubahishusho icyo gihe ubwo umuturage ufite ubutaka bunini ariko atari muri ya gahunda y'ubutaka ubutaka we afite ubushobozi wenda bwo gukurura ayo mazi ntagashaka gufashwa guhabwa ifumbire afite ubutaka bunini umuturage ku giti cyari bunini yegere mu karere icyo tudashaka ko nuko twatagaguza tumeze nko kunyanyagiza bari gufata nk'ahantu gafata akantu k'agapande gatoya imashini ukayikuhira iminota 10 ukayiparika ntabwo guverinoma ntabwo yabiri imikoresha neza ubutaka bunini mwe muri rabu mubara ko mudashaka gufashwamo n'ubutaka bungana gute muri buri karere bararebo so nkubu ngumuri ingi byifumbire ahantu afite hegitari neshatu twagiye tuhafasha naho munsi ya hegitari eshatu nabwo naho hagiye ntabwo ari ihame ko ubuterwa nuko ako kare kameze nuva ngo inzego z'ubuhinzi ziri mu karere zifatanije na station ya rab yegereye barabigenzura ushobora no kuba ufite ubutaka bunini ariko utabukurikirana ugasanga wa wundi ufite ubuciye munsi y'ubwawe niwe ufite umusaruro kurusha kuko ubutaka harimo n'uko bukoreshwa rero icyo navuga ni uko ntabwo duca umurongo ngo uyu ntagashobora kugira icyo afashwa ahubwo birasuzumwa akareba priorite n'ubuso buhinga buhujwe ariko n'ubuso bunini buri mu karere inzego zegereye abahinzi zikabigenzura aho hantu naho haharwa support ariko priorite aho hanini hanini nibyo irubavu nabo bagenzi bacu babashije kuganira n'abaturage kuri ingingo turimo kurebera hamwe reka twumve nabo icyo batangaje ariko nkuko twumvise n'ahandi barashima muri rusange ko leta yabagobotse ndetse banizeza ko ibyo bazeza ku musaruro wabo biziyongera rubavu nayo nimwe mu duce tukunda kubona imvura ntabwo twavuga ko kino kibazo cy'izuba cyabashegeshe cyane ari nabyo tuzagaruka turebera hamwe deja tubwira umusaruro nuboneka ari mwinshi hejuru y'uko mwabahaye ifumbire aho nta mamyi bazazamo ku buryo igiciro nacyo kizongera kwiyongera kandi umusaruro urabonetse deja agira icyo akitubwiraho nyuma y'uko twumvise abaturage bo mu karere ka rubavu uvuga ngo mwagize amapfa byagenze bite mbere y'uko tubwira ku ifumbire mbere yuko tubabwira ku ifumbire ntabwo twagize amapfa cyane ahubwo imyaka twateraga hari igihahuraga wenda n'izuba rike ariko noneho ikera nta kibazo ariko noneho ubu ngubu tugiye kuzakuba nka kabiri imyaka tuzeza kubera ko amafumbire baraduhaye ku bwinshi cyane twarabonye ku buryo n'ubu ngubu rwose imyaka imeze neza cyane arabafasha iki rero ubu ngubu aradufasha kugira ngo tugire umusaruro mwiza cyane kuko ubu ngubu aho nahingaga ni igice cya hegitari ariko uko biri imyaka uko imeze ubu ngubu imeze neza ku buryo ubona amababi ameze neza cyane ku buryo mbese gifite igiti gikomeye cyane kinini cyane ubona ahangaha ubuhinzi bukunda kwibasirwa n'ibihe by'ihindagurika cyangwa mu ruhira cyane cyane ibyuma byuhira biradufasha cyane ku buryo mbese imyaka tweza aho ngaho nk'ibyuma byuhira aba ari myiza cyane ariko noneho niyo imvura ikaba akarusho ariko nanone iyo imvura igihe iba nyinshi igateza ibiza nanone ibyo biza byaza ugasanga nabona umusaruro wawe muke ariko ubu ngubu muri iki gihe ubu ngubu turi kubona tuzagira umusaruro cyane nawe utubwire wenda utubwire n'amazina yawe amazina yanjye banyita Munyentwari Yahaya aka gace kuba mwarabonye amafumbire by'abafashe iki ni ibyishimo cyane mudushimira abo hejuru babigizemo uruhare bose Imana ibahe umugisha kandi bajye bahora batuzerekana turashima cyane ifumbiriza yabaye impamvu y'uko ibintu byacu bimera neza urabona ko ibigori bimeze neza ubwo rero bajye batutekerezaho no mu bundi buryo nk'uburyo twavuze abaturage ba hano nta kibazo dufite muri rusange murabona muzeza neza bizacamo ubundi hari hano mujya muhura n'icyazo cyo kurumbya ndabona hano musa nk'aho mwuhira okay hano tugomba kugira amahirwe y'izi pivoti imyaka imeze neza nta kibazo gusa nyine ntago iyo habonetse wenda nk'ubusimba burya nk'iyo myaka nkongwa nikunda kugira kuzanira ibibazo ikarya ibigori
nkongwa ariko tubonye nk'uwo muti wa nkongwa hakabonekamo nkunganire tukabona uwo muti nkongwa nayo ikagenda ibintu biba bimeze neza ifumbire mubona izongera iki noneho n'umusaruro uzikuba hano nka hektari bayeraho nk'ibintu bingana iki hektari etoni zirindwi ubuyo mubonye ifumbire neza noneho yakweraho ibingana iki no kuvuga ngo n'umunani yita yiyongera kuba nyongera musaruro byo irongera nitwa muganga Suman amapfo nako ajya dutera kuko dufite pivot kereka abahinga imusozi ariko twabahinga muri pivot turenga tukeze mwabonye ifumbire twabonye ifumbire rwose leta muzayidushimire cyane izabafasha iki izadufasha kongera umusaruro n'utarufite amafaranga yaboneyeho chance izadufasha kongera umusaruro hano nka hektari yeraho ibingana iki yo mwabonye ifumbire bigenda bite iyo watereye ku buso bwa bugenewe cyangwa se kuri metero zabugenewe hegitari ivamo toni 8 9 yabarumbye 6.3 murakoze cyane nibyo turabanza kwisegura habayo kwibeshya ku banga bw'ibyuma abo n'abaturage bo mu karere ka Nyagatare aho bahinga mu gishanga ngira ngo bagarutse kuri pivot n'urari rwayo mu kwafasha kuhira ku mukanya n'ibidukundira tuza kurekeza naho rubavumbire ko tujyayo katubanze tugaruke hano mu mujyi wa Kigali aho mugenzi wacu John Patrick yaramukiye kuko iyo ibihe nk'ibi ngibi bindagurikiye ikirere bibaye amapfakaza bigira ingaruka zikomeye cyane cyane ku isoko John Patrick waramutseho waramutse neza Andrew tuza gusaba badufashe bongereje kwijyayo muri studio kugira ngo turyumve neza uhereye agana he turimo turebera hamwe uko umusaruro ushobora kuziyongera mu minsi iri imbere kuko abaturage twumvise mu bice byagiye byunganirwa na leta bagahabwa ifumbire bafite icyizere gikomeye ko umusaruro ku isoko ushobora kuzaboneka ese umuturage udahinga we Kigali we yitege iki kuri no gahunda ya guverinoma Andrew icyo nakubwira ko icyo nakubwira cyo nuko nange nasohotse mu mujyi wa Kigali nkinjira mu karere ka Rwamagana nkamanuka nkagenda nkagera ahitwa Karenge ubu ngubu niho ndi kubera ko naho ni ahantu hakorerwa ibikorwa by'ubuhinzi mu buryo bufatika ahangaha naho ni hamwe mu kigega kigaburira umujyi wa Kigali uburyo nubona inanasi ukabona ibishyimbo ibitoki imyumbati ibijumba amadegede byinshi bizaba byaturutse ahangaha i Karenge nibyo John Patrick nibyo twatuzi kuri mujyi wa Kigali kurakoze kubagiye mu nkengero ese abaturage baho ngaho bo babazi no gahunda ya leta aho bari mu gutanga ifumbire cyane cyane ku baturage bahuje ubutaka bunini kugira ngo harebwe uko umusaruro ushobora kuziyongera aricyo bayiziho yabagezeho cyangwa bayumva mu binyamakuru ahangaha iyo gahunda hari abayizi ndi kumwe na bamwe mu bahinzi nsanze mu mirima yabo babagara ibishyimbo ahantu nagenshi ahenshi hahinze ibishyimbo igihe izuba ryabaga mu minsi ishize ryinshi ibishyimbo neza neza byasaga nk'ibyarangiye ariko bafite akanyamuneza baravuga bati aho imvura iguri igwiriye urabona ko ibishyimbo byatangiye kuzanzamuka ubu nabo batangiye kubibagara kugira ngo bazabone umusaruro kuri iyo gahunda rero ndagira ngo mbaze umwe mu bahinzi yitwa Ntawumenye Umunsi Strato mpuye nawe afite ipombo aho agiye gutera imiti imyaka ye misemu fatiranya ndavuganire kanganire nawe kuko nabonaga ari umuhinzi ushishikaye ugiye mu mirimo itandukanye turagira ngo utangire utubwira kuri gahunda yo guha abaturage ifumbire kugira ngo bazabone umusaruro wiyongereye cyangwa se umusaruro mwinshi iyi gahunda yabagezeho murakoze cyane nkuko yabwiye nitwa Ntawumenye Umunsi Perato nkaba ndi umuhinzi wabigize umwuga rwiyemeza mirimo mu buhinzi bw'ibihingwa byinshi ingandura bukungu ngengabukungu na ngandura rugo iyo gahunda yatugezeho cyane hano Karenge rwose ngire ngo tubifashwe n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu batwoherereje amafumbire imvaruganda kugira ngo kubera ibihe bibi twari tumazemo iminsi ibihe by'uruzuba ruteye ubwoba ku buryo twari twahungabanye ariko muri iyi minsi twageze abahigwa akavura agatangira kugwa bityo rero ku murenge wacu wa Karenge agoronome w'umurenge yaraduhamagaye baduha amafumbire mufite icyizere cyo kuzabona umusaruro kuko niyo ntego yo kugira ngo hazaboneke umusaruro bitewe n'ibihe mwari mumaze gucamo ngira ngo imvura iraga yaguye icyizere kirahari ubu turaryoshye turanezere turishimye imyaka yacu rwose nk'uko nayo mubireba hano muri ibishyimbo murabireba byogeye byazuye umutwe rero baduhaye n'ifumbire tushyiramo ifumbire turabibagarira urabona naringiye kubyuhira umuti kugira ngo bice udusimba maze Karenge k'ikigega cy'igihugu
hongera haboneka imyaka maze Kigali yongera inezerwa yishimbe abaturage babona ibiryo turwanya inzara cyane rwose inayikara ahinga kubusubira karaka tugireho maze tukanezerwa tukishima dore ko Karenge ari isoko rikomeye cyane kandi rigabura igihugu kuva na kera kose Karenge ni ikigega cy'ibiryo muhinga kubusubira gute nk'umuturage kumenya ngewe ubwanjye mpinga mfite ubundi hegitari zigera muri 10 z'ubutaka ariko ubundi hegitari zirindwi izo mpinga je nizo mpinga hegitari ubusanzwe asarura bingana gute kuva yahabwa ino fumbire ateganya gusarura bingana gute naho tukateri ubwatsi bwo gusasira bya bihingwa duhinga kuri hegitari zindwi niho mpinga iyo wahinze wenda ibigori cyangwa se wahinze ibishyimbo ushobora gusarura ubusa ushobora kubona umusaruro ungana gute ubu ngubu nyuma yo kubona ifumbire wateganya umusaruro ungana gute nyuma yo kubona ifumbire ubundi nayo nahinze ibishyimbo ku buryo nagombaga kubona toni wenda enye ariko kubera uruzuba amahirwe tutagize agire nayo kubona ifumbire ifumbire rwose yahageze turimo turayishyira ku myaka yongera yazutse byibuze nzabona kimwe cya kabiri kiyo nagombaga kubona ubwo ni toni ebyiri toni ebyiri harimo igihombo na ntabwo tubyita igihombo ahubwo harimo umunezero kuko n'ubusanzwe iyo imvura itagwa ngo baduhe n'ifumbire urumva twari guhomba duhombye nta gihombo kirimo byibuze tuzageramo Andrew ntabwo ari uyu mugabo gusa ntawe umenya umunsi hari n'umugore nawe ndagira ngo muhe ijambo nawe musanze mu murima aho yari arimo abagara ibyo ibishyimbo duhagazemo nibye nimuze kubyangiza ariko nitwa Mukamuzungu. Nago tubyangize. Nitwa Mukamuzungu Marceline. Mukamuzungu turagira ngo utubwire ku murima wawe uhingaho uhinga ku murima ungana gute nyuma y'ibi bihe muci mu byizuba akazuba akavura kaba kaguye mwiteza umusaruro umeze gute. Duhinga nahingaga hegitari nagomba gusaramo nk'ibishyimbo imifuka 10 none izuba ryanyuzemo nyine umusaruro waragabanyutse. Nta umenye umunsi ambwiye ko wowe babonye ifumbire ariko mukanya wavugaga ko mwebwe hariho abaturage batabonye ifumbire bimeze bite ifumbire ntabwo mwari mwikeneye ifumbire twari tuyikeneye ariko bagiye baha abahingiye hamwe ariko natwe ibyo twagiye duhinga twagiye dushyiraho ifumbire ifumbire imeze ite aho Irene Adapo aho ngaho John Patrick none nifuza ko umubaza tunagana no ku musozo bo nk'abaturage barakora iki kugira ngo John Patrick mbade ko nabaciye mu ijambo ndabisengura wa mutubariza bo barumva ko kugira ngo bahabwe ifumbire nuko baba barahuje ubutaka bo nk'abaturage mukanya deje waraba tubwiraga ngo ntarirarenga bashobora kwihuza bagashyira hamwe kugira ngo nabo babone bino byiza barabura iki kugira ngo bishyire hamwe igihugu kibafashe ariko bashyize hamwe kugira ngo barusheho kuba banya mwigendaho ifumbire irimo irahabwa abantu bahuje ubutaka bishyize hamwe bagahinga igihingwa kimwe bahuje ubutaka murakora iki kugira ngo mube namwe mwabona amahirwe yo kubona nk'iyo fumbire mwishyize hamwe harabura iki kugira ngo mubikore tuzishyira hamwe hanyuma natwe bayituye ingamba mufite n'izihe kugira ngo namwe mubone umusaruro ingamba dufite ni ukuzirema amatsinda hanyuma tukahingira hamwe natwe John Patrick niba nta wundi muri kumwe tuniganye ijambo twaza gushimira nta wundi muhinzi turi kumwe n'aba bahinzi babiri twari dusanze aha ngaha mu mirimo yabo umwe abagara ariko undi yaraciyeho agiye mu murima we hepfo mu bikorwa byo gutera imiti aba nibo tuganiriye kandi urumva ko umwe aravuga ati ifumbire narayibonye ubwo yujuje ibisabwa ndetse wumvishe ko afite n'akanyamuneza igitwenge ngira ngo wacyumvaga Andrew mugenzi we nawe aravuga ati tujye natwe gufata ingamba zo guhuriza hamwe ubutaka bwacu kugira ngo natwe ibyo byiza bizatugereho John Patrick ijisho ry'umunyamakuru ku giti cyawe wabonye byibura aho imvura yabashije kugwa hari icyizere ko iyo myaka ishobora kongera kuvayo cyane nk'ibishyimbo byo urabona ko byazanzamutse abaturage batangiye kubigeramo babibagara ngira ngo mugenzi wanjye izabayo arimo arakwereka ibishyimbo ukuntu ubu bimeze nibyo birimo ubu byatangiye kuzana amababi atoshye ubu birabagaye n'ahandi twagiye tunyura abaturage bari mu mirima barimo barabagara rero nk'ijisho ry'umunyamakuru nabonye ko cyane cyane nk'imyaka yera vuba cyane cyane nk'ibishyimbo iratanga icyizere cy'uko umusaruro ushobora kuzaboneka ariko atari umusaruro nk'uwo abaturage bari biteze nk'uko bamwe bagiye babivuga ariko nk'ibigori hari aho ubona ko ari kimwe kimwe kirimo kugenda kizanzamuka ibindi
bitashoboye kuzanzamuka bitewe n'ibihe bikomeye by'izuba abahinzi bahuye nabyo nibyo ukoze cyane John Patrick kuba warutubereye aho ngaho irwamagana muri Karenge ndetse na mugenzi wacu Izabayo turabashimiye cyane Murakoze cyane Andrew. Yes, mbere ko dusoza reka tujye gatoya irubavu, irubavu nabo baganiriye na RBA ariko bambwiye ko rubavu batabashije kubona ibyo jwi ry'umuturage. Tugana ku musozo deje nago twabanye umwanya uhageje muri studio kugira ngo tuganire byimbitse kuri ino gahunda ariko icyo twatugamije ko RBA no kumva ijwi ry'umuturage ino gahunda niwe igenewe kandi ngira ngo twumvise icyo uwa yakira. Kubijyanye no kugena igiciro uno munsi bisa nkaho bikiri ikibazo muhinzi yakoresheje ngufu zishoboka mwamuhaye no fumbire noneho nibijya ku musaruro batimini komejemo noneho igiciro giye kugishyira ayishaka umuturage ahangaha ntagazongera kurira nyuma yuko amaze kugaragaza akanyamuneza ko mwamuhaye fumbire kubiciro icyambere cyo nta nubwo cyari kivuzwe ngo miniko muzabishya ishaka sivyo ahubwo bira biciro iyo bishyizweho ni inzego zibazaho ari nyinshi kandi nta nubwo bishyirwa kuri buri kantu kose hari bizwi bihingwa nk'umuceri cyane cyane ariko n'ibindi bihingwa byagaragaye ko byabaye ikibazo ikenewe kubyo rero ukyambere mari impungenge yuko mu kugena ibiciro bose n'abahagarariye abahinzi bose bajyamo hanyuma hakarebwa imvune zagiyemo hanyuma hakarebwa akarebwa n'icyo abandi ba muri value chain bagomba go yego ariko ibiciro byinshi bibazo bipfira mu biciro heje ni mu bantu bitwa abamami buriya ifashe nk'urugero rw'imboga ari gihe tuvuge nk'amashu ari gihe muri rubavu amashu umusaruro ujye wa mwinshi ukageza ubwo ishu barigurisha 20 yego hani Kigali ugasanga riragura 300 bibaho nibitungura ryo tujya tubona muri iyo cyane hari n'igihe ugasanga bageze naho ubugo byapfiriyeho bijya bigaragara yo abageze ariko arahusanga handi none igiciro giheze ubu rero mu ngamba z'ikigembwe cy'inga ntabwo ari ukuzamura gusa umusaruro ahubwo ino kugira ngo umusaruro uzafatwe neza uyu musaruro niyo mpamvu twana kumeje kwibanda ku buso buhujwe iyo umuhinzi ari umwe gutya ari ahantu adafite ahure n'abandi kure biragorana no kubyerekeye amasoko amasoko rero ukuruso buhujwe n'abaguzi yaba abacuruzi banini bibagura umusaruro yaba inganda ziwutunganya bizoroha kubahuza nabo bahinze kubuso buhujwe hanyuma kandi n'imvune zagiyemo z'abahinzi zitabwaho ntabwo abantu bazagira bazazunama ku bahinzi ureti zashobora gukurikirana kuko ni politiki igendanye n'ubuso buhujwe biroroshye cyane kurushaho no kugira ngo abo bahinzi bari hamwe babashe gufashwa kurushaho babashe gukurikiranwa kugeza ku musaruro n'ikindi umusaruro wononekara ugomba kugabanuka cyane muri iki gihembwe cy'ihinga turakangurira abahinzi bose ndetse n'izindi nzego zose zegereye abahinzi gukurikirana ko nta musaruro upfa ubusa wangirika mu gihe cy'isarura tuzatugeze mu isarura yego ukazarushaho kujya ku isoko ari mwinshi kandi ufite ubwiza bwemewe mu masegonda 20 urizeze abanyarwanda ko nyuma yuko leta itanze no fumbire tudashobora kuzahura n'ikibazo cy'inzara mu minsi iri imbere kuko twabonye igice kinini gisanzwe cyeramo cyongewe amaboko ubwo cyahaye imbaraga z'ifumbire ngo ni ibice birimo imvura ndetse n'ibice by'iburasirazuba bisa nkaho byegereye agace gahingwamo byaho ifumbire ibizaziba icyuho cyandi hanini hagizweho ingaruka n'izuba rikaze hari ahantu hamwe hadashobora kuhirwa namba biba byumvikana ko hari ikibazo umuhinzi akaba ategera amazi nubwo se twatanze ibikoresho byo kuhira hose ahantu bizagaragara ko nta kindi cyahakorerwa n'ubundi ntabwo leta izaterana ubu muhinzi n'ubundi hari uburyo n'ubundi leta isanzwe igoboka bikurikiye biciye mu cyo bita strategic food reserve aho bizaba bigaragara yuko nta kindi cyashoboka izo mbaraga zose zashyizwemo zose za muntu zakizwemo n'ubu ntabwo leta zari ku muntu wari ufite nk'akarima nta handi acungira nta handi ahanze amaso akaba nta kindi kintu akora barabarurwa ndetse n'ibyo barurwa rimwe rakorwa imbere igenda ihuzwa ikindi nuko umusaruro mwihahera impamvu tubona ko inzara nta nzara tubona twebwe iyo turimo turebye izi ngamba ndetse burya ijambo inzara ikoreshwa iyo mu gihugu hose umusaruro utabonetse
ntabwo rero kuba hari agace kamwe kageza ikibazo cy'amapfa ahande hari umusaruro byakwitwa inzara kandi n'igihe leta igobotse ishobora kugoboka abagize ikibazo ntabwo ishobora kubyitiza deje bambuye ko inota twaye maze ahubwo se mukurikije ukuntu mwe intervenye abantu barafite ubwishingizi bw'imyaka bangana gute niba muganira n'abaturage ku buryo bashobora kuzagobokwa nabo ubwishingizi buracyari ku kigero gitoya turacyari mu kuzamuka katumo tugera tubazamura biterwa n'ibihingwa hari ibihingwa bimwe nk'ibirayi ubona kubwirimo buraza n'ibigori ubwishingizi bumaze gutera imbere henshi mu gihugu ntabwo mfite hano imibare naza kwigushakira neza ibaho bihagaze ariko bigenda bizamuka bihere kubitera n'ibihingwa ariko naho batari bakabigeraho twamisha ku ngubu leta yongereye nkunganire ku bwishingizi turabakangurira bose kwitabira ubwishingizi bw'ibihingwa.